tuti bakunzi ba minisitari mumeze mute nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu weho ntakubwiye ko nta kindi usabwa usibye gukora sabonere cyangwa se sabusikoriburayike sheya komenti utibagiye gukanda kuri ka kazogera mu makuru turi bwabagezeho reka tubashe kubabwira ko tugiye kubabwira incamake y'aya makuru y'ukuntu ibintu biri kugenda mu mpande zose z'isi niturangiza tuze kuyabaramburira mu buryo bwizewe kandi tuzi yuko ari bwabanyure kandi mutega amatwi muyumve nimba hari n'undi muntu mugenzi wawe mwabasha no kuyarebana nta kibazo rwose mu makuru turi bwabagezeho ni uko mu gace ka sorobo ibintu byakomeye ndetse no mu gace ka kirori rwe ibintu nabyo bikaba byafashe indi ntera kugeza ubu ingabo za faridese ndetse na emu zikomeje kugenda zikora impinduka nyinshi cyane kandi nanone turi bwerekeze mu gihugu cy'uburundi gikomeje kugenda kigaragaza amateka mabi ku byerekeranye n'igihugu cya uganda ndetse tukaba turi bwanya rukire no mu gihugu cya uganda nacyo kikaba gikomeje kugenda kivuga ko gikomeje kugenda kibeshyerwa mu buryo butari bwiza nkuko twababwiye ngo tugiye kubanza tubageze amakuru mu ncamake reka none tuyabaramburire kimwe nkuko duhari kubwa nyongera nababwiye ko nitwa misita joyinda kandi amakuru akaba asanzwe aca kuri misita joyinda tivi weba bakwita nde nimba nakugoye ubashe kuba wagira ibyo tuganirizaho mu gace ka sorubo naka ni agace kari mu dusozi turi kugenda dushaka gusatirwa n'inyeshyamba za kongo ariko ibi ngibi byose bikaba bitari byabonegwa igisubizo ni mu gihe kandi emu makumyabiri na gatatu yavuze ko igiye guhangana nazo zo guturutsa hasi kugera hejuru e mu makumyabiri na gatatu ikimara kumva amakuru cyangwa se ikimara gutangarizwa ni uko yahise igaragaza ndetse inavuga ko perezida Gisekedi mu migambi yari yafashe agomba kugira ibyo akora cyangwa se n'ibyo areka asigaye ubundi kugira ngo igihugu cya cyakongwe kizemo umutekano ntabwo twabageze amakuru twirengagiza ibibazo biri kugenda bicacana hirya no hino ndetse kugeza ubungubu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane cyaneinshuti bakunzi ba mit juinda ntabwo twigeze twirengagiza ibyiza tubagezaho ahubwo weho twiyemeje ko twiyemejeko kuzajya tubagezao amakuru buri uko bwije nuko bukeye reka tunyarukire mu gihugu cya uganda mu gihugu cya uganda gikomeje kugenda kibe kiba kibeshyirwa ko kiri kohereza intwaro ziturutse mu gihugu cya Uganda kiri kohereza intwaro zikoherezwa mu gihugu cya congo ndetse ngo abaturage babo bakaba bari guhura n'ibibazo ni mu gihe kandi perezida Gisekedi akomeje kugenda hakana ko ngo ko atari we uri gukora urugomo kugira ngo igisirikare cye ngo kibashe kuba acyava mu bibazo perezida gisekede akomeje kugenda avuganira igisirikare cya faridese ko atari cyo kiri gukora amahano ahubwo abari gukora ibihano amahano ari izindi ngabo uhereye nko kuri emu ndetse ina farides ndetse na wasirendo nanone ukibaza ati se kuki abaturage bari kuvuga ko emu iri gukora neza ahasigaye ubundi gisirikare cya faridese akaba akaba aricyo kiri kuvuga ko emu ariyo iri gukora nabi reka tunyarukire mu gace ka kirori kimwe nkuko twabibabwe mu ncamake mu karere k'ibiyaga bigari kandi hano akaba ari mu gace keza cyane ni uko amahanga akomeje kugenda avuga ko perezida Gisekedi akomeje kugenda agaragaza impamvu zitari nziza ndetse aho yaje kuzamura ibitwaro bikomeye cyane ndetse n'abasirikare benshi cyane asigaye bakabasha kuba bagota agace kari karimo abatu توراجي به شي چانه اوسه بتوراجي به حساباتانګیره مکور کوغي هي ام ku batabara ni mu gihe habaye akaduruvayo k'igisirikare cya faridese aribwo baje gukubitegwa mu mashyamba abandi baburirwa irengero ndetse bamwe baca hakurya abandi hakuno ni mu gihe kandi ibingibi byagiye bivugwa ko bifite kuzagira iherezo rikomeye inshuti bakunze iba mita joye ndareka tubashe kubabwira ko ibintu bikomeye kugenda biba agatereranzamba cyangwa se akarushya nziza zamba ni mu gihe kandi igihugu cya kongo gikomeje kugenda gihura n'ubukene ndengakamere kandi bitakagombye kuba ari byo reka tubashe kubabwira ko noneho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ikomeye cyane aho ingabo za, uh, za FDR zikomeje kugenda zikorarogomo ndetse zinica abaturage babaziza ubusa kandi mu buryo butakagombye agombye ko baribwo ni mu gihe kandi nazo izi ngzi akaba ari inyeshyamba zikomeje kugenda zikorana n'igisirikare cya faridise kandi izingizi akaba ari ingabo z'igihugu cya leta ya kongo bakomeje kugenda bakora amahano atari meza mu ijambo ryazindutse risohoka mu gatumbi yavuze ko nubwo perezida gisekedi yakongera kuyobora igihugu cya kongo ko na kintu byaba bimutwaye ahubwo icyiza nuko yakwikosora mu miyoborere ye aho wundi akomeje gucya ikibazo cyo ntabwo cyabura ni mu nanone bamwe muri bo bagiye bavuga ko perezida gisekedi akomeje kuyobora igihugu cya ko cyakomeza guhura n'ubukene ndengakamere ndetse aho baje kubikorera ubushakashatsi ndetse baza gusanga ari zo nzira zaza zihuse ndetse akaba ari nabyo byanateza impagara cyangwa se ubukene bubi mu gihugu cya kongo reka tubashe kubabwira mu minsi iri imbere ubwo perezida Gisekedi yifashishaga abacacuru kugira ngo babashe kuba bamugwanirira ariko byose ntibigire icyo bikora nuko yavuze ko noneho agiye kuzana ingabo zo kwa deke ndetse kugeza kuri izi saha akaba atarabibonera igisubizo cyihuse cyane reka tubashe kubabwira ko mwebwe bakunzi ba misita joyinda ubu butarakora sabone cyangwa se sabusikore burayike sheya komenti iki ngiki ni cyo gihe ugomba kubikora ndetse kugira ngo tubashe kugendana buri uko bwije nuko bukeye reka amakuru yacu tuyasoreze ku musozo turaza kubagezaho ayandi makuru mu kanya nta wundi abagezaho makuru ni mr Joy Ndamura.